Ndi umuganga, nitabajwe na mugenzi wanjye, tugiye kubaga, bamfatira mu nzira mbere y'uko ngerayo. Yampamagaye ndi mu rugo, nasangiye n'abavandimwe ku gicamunsi mu ma saa 8. Twese turabizi, umubiri ukontorora alcool ku buryo butandukanye, kandi njye numvaga ameze neza, nta cyatuma ntajya kumufasha. Isomo ubwo nimba nanyweye, uwo nari buzabage nzamwihorera, ubwo azabagwe n'abandi babishoboye. Babonye ko nanywa, ariko njyewe ntabwo nari nasinze. Energy ebyiri nari nanyweye, energy ebyiri. Twari twanyweye agacupa dutashye, polisi ziraduhagarika, badupimye basanga twarengeje ikigero cyemerewe kuba wanyweye watwara. Bigaragara ko bakora ibyo bazi, kubera ko abantu bose kugira ngo batware ikinyabiziga nuko bafite uruhushya rwo gutwara, rwo kugitwara. Izo mpanuka twavuze zaguyemo abantu bagera muri 69, zikomeretsa abandi bagera muri 400. Nitwa Guido Migezo. Ongera ijwi, ongera ijwi. Nitwa Guido Migezo. Migezo. Ukora iki? Bagufashe Ndi umuganga. gute kuri hano kuri sitasiyo ya polisi? Ndi umuganga. Uri umuganga, tubwire. Yego. Noneho umuganga n'uburyo uri hano, wari uje kuvura, byagenze bite? Nitabajwe na mugenzi wanjye, tugiye kubaga, bamfatira mu nzira mbere y'uko ngerayo. Ugerageze wongere ijwi kugira ngo tubashe. Niryo mfite, papa. Niryo mfite. Witabaje na mugenzi wawe agiye gukora iki? Tugiye kubaga. Kubaga. Yego. Ah, Bamfatira mu nzira ntaragerayo. Bagufatira mu nzira hari sangahe? Bagufatiye he? Hari nka saa 3:20 za nijoro, za nimugoroba. Babafatiye he? Kuri feruje yo ku Muhima. Hanyuma hano abantu bahari bose biravugwa ko bashobora kuba ari abantu batwaraga ibinyabiziga basa nkaho banyweye agacupa. Ubuganga n'ibi wenda bagushyiriye hano birahurira he? Simpamya ko uko nari kuba niriwe mu rugo meze kose, mugenzi wanjye ari kunyitabaza ngo nange kujyayo. Ikindi kandi ni uko twese turabizi, umubiri ukontorora alcool ku buryo butandukanye, kandi njye numvaga ameze neza, nta cyatuma ntajya kumufasha. Ubwo bivuze wari winywera agacupa, guhamagara wenda uri mu rugo? Yampamagaye ndi mu rugo. Bimeze bite? Sa nkaho tubwira ntacyo. Yampamagaye ndi mu rugo, nasangiye n'abavandimwe ku gicamunsi mu ma saa 8. Yego. Nuko ndaryama, mbyutse arambyutsa njye kumufasha, ndabyuka njya kumufasha. Ubwo ni nk'ikihe wowe ku bwawe cyaha wishinja kuba uri hano? Icyaha nishinja wenda ni uko ubwo ntamuhakaniye, wenda nkaba naragiye kumufasha, kandi wenda mu masaha ya saa 8 nari nanyweye. Ntabwo wari uzi ko gutwara ikinyabiziga umuntu yanyweye wenda agasinda Ntabwo nari ari icyaha? nasinze. Ntabwo nari nasinze. None kuvuga ngo ntabwo wari wasinze, gute wisanze hano bagufashe uvuga ko utari wasinze? Bapimye ibipimo bya alcohol birenga imibare isabwa. Kandi ntabwo wari wanyweye, ubwo urumva? Nari nanyweye ariko ntabwo nari nasinze, nabibabwiye. Gusinda no kunywa bitandukaniraho. Ushobora kuba wanyweye ariko igipimo cyerekana ko wanyweye birengeje urugero. Twese tuzi, niba mwarize physiologie, gusinda ni ugutakaza équilibre ya cerveau bitewe n'uko wafashe ibisindisha cyangwa Muri make wisanze wafashe kugaragara hano, mu bafashwe bavuga yuko bafatanywe ibinyabiziga ariko banyweye. Wowe ku bwawe urumva wararenganyijwe kuvuga ati narafashwe nanyweye ariko? Ntabwo ari byiza gutwara wanyweye, bishobora no guteza n'impanuka, keretse rimwe na rimwe igihe habaye urgence, kandi twese turabizi mu buzima urgence zibaho. Ubu isomo ni nk'iri wakuyemo ubu, n'ubwo undi muntu yagutabaza yari afite ibibazo, wamutwara wanyweye ku gacupa? Isomo ubwo nimba nanyweye, uwo nari buzabage nzamwihorera, ubwo azabagwe n'abandi babishoboye. Wenda wagira ubutumwa ugenera bagenzi bawe? Nababwiye nk'uko nari ndimo mbabwira ko gutwara wanyweye atari byo, bishobora no guteza impanuka. Byaba byiza tubyirinze twese. Nabibabwiye ariko nafatiwe kuri feruje yo ku Muhima, yego. Urakoze cyane. Ni ukutubwira amazina yawe, akazi ukora n'uburyo bagufasha. Ongera ijwi. Wakongereye. Nitwa Nshimiyimana. Andi mazina yawe, irindi zina ryawe? Ernest. Ernest, utuye hehe, wakoraga iki? Kimisagara, atwaraga moto. Hanyuma tukabona hano kuri polisi, byagenze gute, bagufashe gute? Njye barampagaritse mu gihe poroso hari. Ryari, wari umeze gute? Ku wa kane. Tubwire, nta kibazo. Baguhagaritse kubera iki, byari byagenze bite? Bampagaritse kubera hari habaye nyine ibintu, hari embouteillage, barampagarika ndahagarara, mbaza ibyangombwa, basanga hari icyo mburamo, baravuga bati kuki? Mu gihe ngiye kugira ngo mbasobanurire, barambwira bati genda wicare hariya ku ruhande kubera hari embouteillage. Ndicara ndabategereza, bigera ubwo isaha zigera nyine baza kuza abapolisi, nyine baza kuza baravuga bati wareka tukagupima, ndavuga nti nta kibazo, niko kwisanga hano nyine. Hari saa 2:30 z'ijoro. Za nijoro. Ariko basanze waranyweye ku gacupa? Babonye ko nanywa ariko njyewe ntabwo nari nasinze. Kuki utwara imodoka se? Kuki utwara wenda nka moto wanyweyeho ku gacupa gake? Wari wanyweye iki gituma babona ko ari alcohol? Energy ebyiri, nari nanyweye energy ebyiri. Ubundi abantu bose banyweye ntacyo bagira bafata? Ntabwo mbizi. None se ko tuzi ko energy itama alcohol, ihurira he n'inzoga? Niko byangendekeye. Hanyuma wowe nk'ubu nonaha ni ikihe cyaha wishinja? Ni icy'ubusinzi, niko nta kindi wahindura iki. Hanyuma wemeye ubusinzi? Kuko barampimye ko test yabo igaragaza yuko nasinze. Nta gace kandi wari wanywe? Nta kandi. Ibipimo byari kangahe? Ibipimo 2.4, 44. Hanyuma ni iyihe nama rero wagira abandi bashoferi batwara ibinyabiziga n'abamotari muri rusange nyuma y'uko nawe bagufungiye hano zirije? Nabagira inama yo kutanywa banyweye, gutwara ko badatwara banyweye. Tukubonye hano kuri sitasiyo ya polisi, byagenze bite? Twari twanyweye agacupa dutashye, polisi ziraduhagarika, badupimye basanga twarengeje ikigero cyemerewe kuba wanyweye watwara. Bari babafatiyeho? Kicukiro centre. Igipimo cyagaragaje ko wanyweye ku ruhe rwego? Hari harimo kangahe? 2.1. Hanyuma kuki wari utwaye ikinyabiziga wasinze? Niba byagwiririye umuntu. Urabizi ko nawe bitemewe? Yego. Byari nka sanga ubwo ngubwo. Hari 3:10. Yego. Hanyuma noneho nk'ubu nkawe icyaha wishinja ni iki? Kuba nararenze ku mabwiriza ya polisi. Ngo wari ufite itike? Yego, ufite itike y'indege yo kuwa kabiri. Ibyo ntijya Kinshasa. Hanyuma hari uburyo umuntu ariha itike, ashobora kureba akavuga ati wenda ndarenzaho amadolari 100, ndarenzaho angahe, nubwo haza hari ikibazo baraza kuyansubiza, cyangwa wowe warishyuye mu buhe buryo? Nari narishyuye na advance kuko Muri make yari expiring, ubu yararangiye. No, izi expiring nyine kuwa kabiri mu gitondo nintagenda. Bivuze ko ejo batakurekuye? Yaka expiring, yego. Ubwo ni icyo wasaba nk'inzego za polisi kugira ngo zigufashe gahunda? Isomo twaribonye kandi kwiyemeza kutongera kubisubira no gukomeza kugendera ku mabwiriza bakomeza kuduha. Uravuze ati kwiyemeza kugendera ku mabwiriza. Kuba polisi ikomeje kugenda igaragaza abantu mu bihe bitandukanye ni uko hari abakiri kugenda babikora. Ni ubuhe butumwa uri kubagenera? Nagira abantu inama y'uko igihe wumva ushaka kunywa ku gacupa, ikinyabiziga wagisiga ugasaba abagutwara cyangwa se ukakinywera mu rugo aho bitaza kugusaba kugenda. Wowe kuki wabikoze? Ni ibyabaye gutyo byangwiririye. Sinari nabigambiriye nanjye. Ubu baramutse bakurekuye byagenda bite ku bijyanye no kunywa agacupa warengeje igihe cyangwa karengeje urugero? No, baramutse bandekuye icyo nakora ni kimwe, nuko nafata umurongo ngenderwaho wo kudakora ku bisindisha igihe cyose ndaba nzi ko ndibuze gutwara ikinyabiziga. Ariko hano munywera haba hari polisi ku muhanda, haba hari abantu, munywa gute kugira ngo wenda byibuze n'abantu badapfa kubamenya cyane ko? Oya, umuntu asaba icyo kurya mu gihe akigitegereje, agasaba icyo akumanuza bakamuha agacupa. Aba bantu ni bangahe bafata? 41 tumaze iminsi bamaze iminsi bafatwa kuva aba naba kuva itariki ngira ngo 9 kugeza uyu munsi iri joro ryakeye bafatwa. Ariko icyo tugira ngo tuvuge nuko tunabibutse, twibutse Abanyarwanda uretse n'abangabo ubwabo bafashwe nuko gutwara ikinyabiziga banyoye ibisindisha bitemewe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, bigaragara ko bakora ibyo bazi kubera ko abantu bose kugira ngo batware ikinyabiziga nuko bafite uruhushya rwo gutwara, rwo kugitwara cyangwa se perimi. Ubwo rero bize amategeko, biga no gutwara ikinyabiziga, barabizi neza ibibujijwe. Icya gatatu nuko muzi ko twakoze ubukangurambaga buzwi ku izina rya Gira Amahoro. Bimwe mu bintu twibanzeho ni kwigisha abaturage impamvu batakwiye gutwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha. Ngira ngo murabizi ubukangurambaga bwaje guhagarikwa n'iyaduka ry'icyorezo cya coronavirus. Ariko iyo haje icyorezo cya coronavirus hakabaho kugira ngo uyirinde, ntabwo bivuze ko andi mategeko utayubahiriza. Icyo nicyo tugira ngo tuvuge. Abantu rero rwose barakora ibintu binyuranye n'amategeko, barakora ibintu binyuranye n'amabwiriza, kubera yuko murabizi ko iki gihe hari amabwiriza yo kwirinda coronavirus, hari ibijyanye n'amasaha abantu bagomba kugendera. Abantu bafatwa nyuma y'amasaha ya kafyu yemewe y'ingendo rwose, nyuma ya saa 4 ugasanga abantu mu mihanda nyine bavuye mu tubari cyangwa bavuye ahantu iwabo mu ngo, cyane cyane ko byagaragaye yuko abantu nyine hari utubari twihisha tugakora, hari abantu bagira utubari mu ngo. Kare twabivuze ko hari abantu banywera n'izi nzoga mu modoka. Ibyo byose bakabikora barenga ku mabwiriza, barangiza bakica n'amategeko. Imibare ivuga iki muri iki gihe? Wenda imibare y'abantu bamaze wenda gukora impanuka banywa inzoga cyangwa basinze, imibare yifashe. Icya mbere ni uko kuva mu ntangiriro z'uyu mwaka turimo kugeza ubu, twabonye ko hari impanuka zigera muri 223 zakozwe n'abantu cyangwa se zagizwemo uruhare n'abantu batwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha. Icyo ni ikintu gikomeye. Icya kabiri ni uko kugeza uyu munsi tumaze gufata abantu batwara ibinyabiziga banyoye ibisindisha barenga 1200. Urumva ko ari benshi. Icya gatatu ni uko izo mpanuka twavuze zaguyemo abantu bagera muri 69, zikomeretsa abandi bagera muri 400. Ibyo rero ntabwo bikwiye kuba bikwiye, kubera ko impanuka ukora wanyoye utwaye ikinyabiziga wanyoye ibisindisha, izo mpanuka zikwiye kuba zitabaho ubundi, kubera ko ibisindisha bishobora gutuma mu by'ukuri ubwenge bwawe budakora nk'uko bwari busanzwe uri muzima utabinyoye. Niyo mpamvu rero abantu tubasaba yuko bagomba kubyirinda, ntibirinde korona virusi, bubahirize amabwiriza, ntibubahirize amategeko nk'abandi banyabyaha bose uko tubafata. Abantu batwara ibinyabiziga basinze, polisi irakomeza ibafate kandi barahanwa. Benshi barirara bakavuga ngo ibipimo ntabwo byemewe kuko guhuhamo ku kakamashini, benshi bakavuga ngo harimo corona, ntabwo bashobora kudupima bakoresheje kakamashini, ugasanga benshi bagenda kunywa inzoga bagatwara ibinyabiziga. Ibi ngibi bimeze gute? Oya, icyo tubasaba ni ukubahiriza amategeko. Naho ibyo kuvuga ko ngo hari corona, ngo niyo mpamvu badahuha muri kariya gapimo ka alcotest, ntabwo ari byo. Icya mbere ni uko kariya gapimo dufite uburyo tugakoresha, buri muntu akaba afite umuheha we ahuhiramo. Ibyo rero ntibakwiye kuba intandaro, ntabwo abantu ushobora kubakoreshaho uwo muheha umwe. Icya kabiri ni uko ibipimo biri mu mategeko y'u Rwanda kandi barayizi, bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga z'u Rwanda. Ubwo rero niba bumva yuko ibipimo by'aha ngaha batabyemera by'amategeko y'igihugu, nibo baba bafite ikibazo, ntabwo ikibazo cyaba ari amategeko. Icya nyuma, reka mbanze ngire icyo nsozezaho ku kijyanye n'icyo, ni ukuvuga yuko turagira inama abaturarwanda yuko iyo polisi yaguketse yuko ushobora kuba wanyoye ibisindisha ugatwara ikinyabiziga ukanga kwemera gupimwa, icyo gihe ufatwa nk'aho wanyoye ibisindisha kubera yuko uba wanze. Ibyo rero nabyo babimenye, he kugira uvuga ngo ngewe igihe bamfashe nzanga gupima, nzanga yuko bampima ngo bandekure ngende, ibyo ntabwo byemewe. Afande, imibare iracyakomeza kwiyongera y'abantu bari kwandura covid, ariko iyo urebye usanga muri za karitsiye hari abantu bagikerensa amabwiriza yo kubahiriza ingamba za botike, nta tugozi tukihaba muri karitsiye, nta dupfukamunwa. Ibi bintu byifashe bite afande? Ni ubuhe butumwa noneho mwagenera aba bantu bagikerensa n'amabwiriza? Gukerensa amabwiriza ntibyemewe, cyane cyane ko covid nta n'uyikerensa, niyo washaka kuyikerensa ubwawe yo ntiyakwemerera, ntabwo ari byo. Ikindi ni uko twagira ngo tuvuge imvugo y'abantu bagenda bitwaza buri gihe, twakomeje kubivuga ko corona tuzabana nayo, bamenye yuko corona yo ntabwo mwabana ngo ikwemerere, mubanye wayirwara ukazahara cyangwa se wayirwara ikakwica. Ikindi ni uko badakwiye kwitwaza ibyo ngibyo kubera yuko ntabwo ari amahitamo yabo kubana na corona, ntabwo ari amahitamo y'igihugu cyangwa nta nubwo ari amahitamo y'isi yose, kubera ko corona ni icyorezo cyugarije isi muri rusange, uretse n'abantu ubwabo ku giti cyabo. Afande, hari ahantu hamwe na hamwe usanga mu makaritsiye nk'uko wagiye ubivuga, harimo utubutike cyangwa banywera inzoga mu rugo, bakavuga ati hano ni mu cyaro cyangwa muri karitsiye z'umujyi ntabwo polisi igihagera, abantu ugasanga barimo barakomeza kurenga ku mategeko n'amabwiriza yo kwirinda covid. Aba ngaba ubutumwa mufite nka polisi y'igihugu mwabasangiza ni iyihe? Ubutumwa twabaha ni uko polisi ishinzwe kubarindira umutekano, ishinzwe kugenzura amabwiriza y'uko abantu bayubahiriza yo kwirinda korona virusi, ariko bafite inshingano zo gushyiraho uburyo barinda ababagana korona virusi cyangwa abakiriya babo, ubwo bakirinda bakarinda n'abakiriya babo. Iyo polisi rero utabikoze ugatekereza kwiza ikakufashiriza kugira ngo urinde abakiriya bawe korona virusi, igasanga warenze kuri ayo mabwiriza, iraguhana, ikorana n'inzego zitandukanye tukaguhana. Ibihano byifashe gute afande kuri abantu bafashwe uyu munsi? Abantu barafunze, ubwo inzego zibikurikirana zirabikurikirana zibakorera amadosiye. Icya kabiri ni uko batanga amande, icya gatatu imodoka zabo zirafunzwe. Ntabwo rero byoroshye. Nizera ko nta nubwo dukwiye kuba tujya muri ibyo ngibyo cyangwa tubaza ibihano, ahubwo dukwiye kuba tubabwira ngo nibirinde, kubera ko ibihano ntabwo bikwiye kuba bibabereye. Afande, hari abavuga bati gufungira abantu muri stade cyangwa igihano cyari gihari cyo gufungira abantu muri stade gishobora kuba cyaragabanyijwe, nta bantu bagifungira aha, bikaba ari bimwe mu byatuma wenda ibi byaha byongera. Ibi bintu mwabivugaho iki, gufungira abantu? Ntabwo ari byo, ariko se ubundi muri stade barafungwa? Ntabwo ariko bimeze. Stade murabizi zijya kujyaho n'uburyo twakiraga abantu benshi barenga ku mabwiriza, barenga no ku amasaha yemewe y'ingendo. Muri iki gihe cya corona virusi abantu bajyagayo bakigisha ububi bw'iki cyorezo, bakabwirwa ijoro rigacya. Bugacya bagahanwa, bagatanga amande nk'uko uburere bwabigenye muri za njyanama zitandukanye, bagataha. N'ubu rero birakorwa, ahubwo wenda ngira ngo namwe mwazinyarukira mukagera hirya no hino mu gihugu mukabibona. Yes, mwongeye mwiriweho mwebwe murimo gukurikirana Big Town TV. Turabasuhuza, tureka tubahe n'ikaze mu biganiro byacu bya buri munsi. Mukomeze kubikurikirana maze munakanda subscribe kugira ngo izi gahunda zibashe kubageraho neza cyane mwebwe aho ariho hose. Hano turi i Nyamirambo, ni murabona hano inyuma yanjye hari police station. Ngira ngo abantu benshi barahazi, ni Rwanda National Police, Nyarugenge District Police Headquarter, Rwezamenyo Police Station, ni Nyamirambo. Icyatuzanye hano uyu munsi, twaje gukurikirana iyi kesi y'abantu 41 bafatiwe ahantu hatandukanye barimo gutwara ibinyabiziga, amamodoka, amamoto n'ibindi bitandukanye, ariko basomye ku gacupa. Inzoga ntabwo zemewe, murabizi. Barimo kutubwira ngo accident zabaye nyinshi cyane hano mu gihugu cyacu, kandi izi accident ziterwa, iyo bakoze ubushakashatsi benshi basanga bakora izi accident baba banyoye inzoga. Ibisindisha ntabwo ari byiza ugafata ikinyabiziga. Polisi izakomeza gufata ibi byaha n'ibindi byaha bitandukanye, niyo mpamvu nayo irimo kudusaba buri munsi dukomeze kwirinda ibyaha, tugabanye ibyaha, tugabanye amakosa, tube abantu beza, tubeho neza, byaba ari byiza cyane. Murabizi namwe, iyo umuntu yafashe ku gacupa, gutwara biba ari ikibazo, no kugenda n'amaguru bisanzwe biba ari ikibazo. Gutwara ikinyabiziga byagenda gute? Polisi iradusaba kwirinda. Usibye na polisi, natwe ku bwacu abaturage tugomba kwirinda kugira ngo tutaza kugwa mu mitego n'amakosa nk'aya ngaya. Uyu munsi mwabonye abantu 41. Polisi batwijeje ko bazakomeza gufata abantu benshi batandukanye bari gutwara ibinyabiziga banyoye inzoga. Icyo tugomba gukora ni ukwirinda, maze gahunda zikagenda neza. Ni benshi mwababonye. Umwe muri abo ngabo yari afite urugendo, afite safari y'indege, agomba kujya Kinshasa, ariko urugendo rushobora gupfa kubera iki? Ari mu maboko ya polisi. Tugomba kwirinda. Iyi ngiyi ni Big Town TV, my name is Bakti. Remember to subscribe kuri Big Town TV, natwe tuzakomeza kuzanira amakuru menshi meza yizewe atandukanye. Ni hano kuri Big Town TV. Until next time, let me tell you, ciao ciao.